Assalamu alaikum. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe kuri ino unit yitwa Programming Language for Children Ino Programming Language for Children rero ni unit turi buze kwiga uburyo ushobora kuba wakora turi buze kureberamo hamwe soft zitandukanye, twabyita nka soft wenda zishobora kuba zitandukanye abana bashobora kuba bakoresha cyane cyane nk'abantu bo muri primary bashobora kuba bakwifashisha bakora code cyangwa se bakora coding. Ni ukuvuga ngo rero Programming Language for Children tugiye kuyidiscussing'aho in summary. Ni ukuvuga ngo iyi video iraza gufasha by'umwihariko abarimu cyangwa se abanyeshuri biga mu mwaka w'amashuri mu myaka y'amashuri abanza, by'umwihariko mu wa gatandatu cyangwa se P6. Gusa kubera ko iyi unity iba no muri primary 5 aho biga naho Programming Language for Children. Ino unit Programming Language for Children ni ukuvuga ngo umwana wabashije kwiga cyangwa se umuntu ushobora kuba yayize, kubera ko n'umwarimu mbere yuko ujya kwigisha iri unit cyangwa se isomo, hano hari ibintu ugomba kubanza kumenya. Nagerageje rero gukora summary y'ibyo dushobora kuba wakurikiza kugira ngo ubashe kuba wakwiga ino unit cyangwa se wayigisha wanayisobanurira abanyeshuri neza. By'umwihariko ushobora no kwifashisha ino video, ushobora kujya kuri YouTube channel hakandikaho Dr. David cyangwa se ukandikaho net Dr. David Mbabazi, ukahita ubasha kuba wabona YouTube channel yacu, ukabanza ugakora subscribe. Wamara gukora subscribe ubundi ugakora like, share ndetse ukanandika comment icyo twakongeramo cyangwa se icyo twahinduramo muri no video. Tudatinze rero, in this lesson we will discuss about the following programming language. In this unit we are going to discuss the 4 different programming language. Izo programming language rero tugiye kureba nizi zikurikira. Iya mbere, those program are TurtleArt. Iya mbere niyo bita TurtleArt. TurtleArt rero ni imwe muri programming language cyangwa se muri software zishobora kuba zafasha abana gukora ibintu bigiye bitandukanye, like drawing different regular shape, like displaying image, displaying text. Ngo ino TurtleArt zabidufashamo. And this one is Scratch irazwi cyane. Ni software ikomeye cyane cyangwa se ni program ikomeye cyane ishobora kuba yakwifashishwa by'umwihariko abana cyangwa se n'abandi bantu bashobora kuba badesigninga video zitandukanye. Ngo hano muri Scratch niho dushobora kuba twakora icyo bita cartoon mu bizi animation cyangwa se Disney, abantu bajya bakunda kubireba murabizi, ukabona ibintu cyangwa se ukabona hari characters wenda ni inyamaswa n'iki, ariko ukabona zira play roles like a human being. Okay, that's what you call animation. Ni ukuvuga ngo byose tuzabikora muri Scratch. And also we have another called the Itoi rero ni indi programming language yifashishwa mu kuba twakora ibintu byinshi bitandukanye, ndetse ushobora no kuba wanakwandika igitabo. Ni ukuvuga ngo by'umwihariko rero tutagiye kure, izi Programming Language for Children kuba wazishyira muri Windows ya zino laptop cyangwa se computer zisanzwe, bisaba kuzidownloadinga muri Google cyangwa se muri App Store yaho ziherereye, wandika muri Google bakakudirectinga website ushobora kuba wasangaho. Ariko ubundi by'umwihariko muri ziriya computer ntoya, ziriya computer za XO laptop z'abana zagenewe abana bo muri primary cyangwa se mu mashuri abanza, zirimo rwose. TurtleArt turayifitemo, Scratch turayifitemo, na Itoi turayifitemo, cyane ko ari naho dukunda kwigishiriza hanini. Tudatinze rero reka turebe, let's discuss about those program. The number one is TurtleArt for displaying different things. Nkuko nabivuze rero, TurtleArt ushobora kwikoresha ureba cyangwa se ugaragaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. For example, what TurtleArt display? This question is asking what TurtleArt display. Okay, TurtleArt displaying text. Okay, TurtleArt displaying text. Tugiye kurebera hamwe ibintu TurtleArt ushobora kuba wakwifasha cyangwa se wakorera muri TurtleArt. Ubundi turaza kureba kamwe ku kandi. And then also TurtleArt, after displaying text, also displaying numbers. TurtleArt displaying numbers. Then TurtleArt displaying image as well as
audios. Those are the four things that Turtle Art can display. That's display. Let's start with displaying text. How Turtle Art displaying displaying text? Okay, this diagram or this image is show us the interface of when you open Turtle Art. Iyo ufunguye Turtle Art direct uhita ubona interface imeze like this. Ukunguku nkwango niko Turtle Art iba igaragara. Hano dufite tools nyinshi zigiye zitandukanye dushobora kwifashisha muri Turtle Art. Kino gice rero cy'umuhondo, kino gice cy'umuhondo nicyo twakwita command plate cyangwa se command plate. Nukuvuga those are different commands that we need to use during Turtle Art. Umundi Turtle Art urumva ko Turtle Art harimo icyo twakwita ngo akanyamasyo. This turtle kano kanyamasyo niko kifashishwa, niko kadufasha kuba ka performing command zacu nyuma yaho tumaze kujya gute kuzikora. Turaza kubireba. When you want to display a text, you will start with this start command, and you will drag this shown. Uyizana hano munsi ya start, uyicomekemo. Then after inserting under the start, and also you will need to drag this is a green. This is a command. This command uzaza uyikuremo ahangaha, ni command uzaza ukeditinga. Ahanga bareditinze bandikamo ngo this is a green apple. Okay, nukuvuga ngo displaying text. When you click start, directly our Turtle Art will show us this word. And also without delaying, Turtle Art also displaying na numbers. Nukuvuga ngo nyuma yuko dufite start, command ya mbere ni start, tukamanura ino show tukayizana hano munsi ya start. Then we drag this text insert into show, tukayishyira hano muri show. Tukamara kwishyira muri show, nukuvuga ngo hano muri text ureditingamo, you click in text and edit. Ushobora kwandikamo numbers ugira ute ushaka. Then when you click on start, and also your number will be displayed here. Then also Turtle Art display image. Turtle Art display image, as usual, we will need to use this start command, and also remember to use this show command. After show command, and you will need to insert the command with a picture. You can take your picture here with the camera, when you are using the front camera of your computer, and also you can use the image or the picture you have on the storage of your computer. Okay, and also you will insert this picture. And when you click on start, no click on start, no kuvuga ngo if I click start, I will show this image. No kuvuga ngo no click kuri no start, your image yawe izahita igaragara. Urabona ko image it is like a cake cyangwa se kato yo muri anniversary. Happy birthday. Let's continue. Also, by using Turtle Art, you can draw regular polygon. Okay, when also you can need to use this start as usual, and you will flow the following command with the respective degrees. Okay, in order to draw this cylinder. You see that this regular polygon is called the cylinder. And also you can draw a cubic, you can draw square, you can draw rectangle, but it will depend on the inserted degree here. No kuvuga ngo uzahera kuri start, uzaza uhitemo, for example hano bahereye kuri right, twazanye ino command ya right, command ya right turayizana tuyitereka ahangaha. Turangije turaza twisatingamo number of degree 45, and after we drag angle arc radius tuyishyiramo, and we start here 19 degree, and here you have 200 degree.
nuko ngo ugakomeza ariko ukurikije command baguhaye. Then after arranging the following command, and also you will click on start. If you click on start, our turtle will draw directly this polygon or this cylinder. Let's continue. As I said, you draw also a cube. Nukuvuga ngo nkuko twashushanyije, nkuko hara twabashije kuba twashushanya dukoresheje Turtle Art, tukaba twashushanya regular polygon. Also we can draw a cube. Nukuvuga ngo naho tuzakomeza dukurikiza zino command. Izi command rero wibuka neza ko uzikura hano muri command plate. This flash, this arrow, it shows us that you can click here to get a different more command. Okay, and then you can also draw a circle. When you want to draw a circle yo iroroshye cyane, nukuvuga ngo uzakoresha ino start, dragging a start here, and then also drag angle arc radius. Angle arc radius dragging ushyiremo ahangaha. Then the first degree is 360. 360. Nkuko tubizi, angle of 360, it is a circle. And also radius with this circle will have radius with 100. Okay, let's continue with our lesson, programming animation and computing in Scratch. Dusoje rero iyi twari turi kurebaho yari Turtle Art. Turtle Art tubonye yuko Turtle Art displaying many things, displaying image, displaying text, displaying numbers, and also can displaying image or drawing different regular polygon like circle and cylinder. Then the next one none tugiye kureba hamwe kuri Scratch rero nakubwira yuko Scratch ugakwiye kuyoba unayitonderera we niba uri mwarimu uri kwigisha kuri isomo rya Scratch. Iri somo rya Scratch uba ugomba kuryitondera cyane, kubera yuko ni isomo ry'ingenzi cyane rishobora kuba ryafasha umwana yewe mu buzima mu ishuri agatsinda, yewe yagera no mu buzima bwo hanze akaba yabasha kwigirira akamaro cyangwa se kwihangira umurimo. Murabizi neza yuko tujya tubona amakatuni, animation menshi agiye atandukanye agenda asohoka. Ni ukuvuga ngo biriya byose bishobora babikora bikorwa muri Scratch bimwe na bimwe. Kandi ikindi Scratch itanga basic knowledge about animation. Let's talk about Scratch project. When you say Scratch project, nuko ngo ubundi ufunguye Scratch tuzagira interface like this one. Reka turebe noneho features or element of the Scratch window. Bimwe mu bintu bigize Scratch. Nuko ngo kino gice dufite hano hejuru nicyo twita command plate. Nuko command plate nuko ngo na hantu dushobora kuba twasangamo command nyinshi zitandukanye. For example, here we have a motion. If you click on motion, you will get a command based on motion. Here we have a command of locks, and you have a command of sound based on different sound, pen, control, sensing, operators, and variables. The following, if you click on control, you will get the following command. When flag clicked, when a space key pressed, when a sprite one clicked, wait 1 second, forever, repeat 10 seconds, broadcast and wait, when I received. Those are the following different commands you can find from control. Hano rero tukagira ikindi gice cyo hejuru. Here we have what we call file. This file tab, you will need to use it when you are going to save, when you wanted to save your new project, okay? This one is called sprite. Kano kantu kakajangwe, it is called sprite. Sprite is an object that perform function controlled by script, okay? No kuvuga ngo nituramuka dukurikiza zina command zose, iyi sprite yacu niyo izabasha kuba yakora ya performinga cyangwa se
yakora bya bindi twagiye tuyitegeka muri command muzi yuko ni nk'amategeko cyangwa se amabwiriza. Here we have script. When you click here, this one is a place of script, costume and sound. When you click here, you will get a sound. Okay, let's continue. Let's start with the animating. When you wanted to animate from control, those are the steps for animation. From control, drag and drop the script area. From the control, you will drag and drop a script to the script area. For example, you will click here from control and drag this. When clicked into script area. Okay, when clicked, you will drag it into script area. This forever. From control, drag and drop to the script area. After dropping, when flag clicked, you will also drag and drop forever. This command of forever and put it here. Okay, then for the third, after when flag clicked, after forever, you will need to drag next costume or wait, for example, 0.5 seconds. I don't know. From looks block, this next costume you will choose it from looks. When you click here from looks, you will get this command say, and here we will edit. Say, hello, how are you doing? For example, this is a command. When you flag clicked forever, this sprite will say, hello, how are you doing? For a specific second. Okay? Let's continue. This is the arrangement of command. Okay? Nukuvuga ngo okay, aha nakomeje wenda gukoresha icyongereza cyane, ariko birumvikana neza ko ahangaha uzafata ino command uyikuye muri control uzishyira muri script area. Script area ni nk'ahantu ho kuba washyira ko za command zawe zose. Ukurikizeho ino forever, ukurikizeho ino next costume. Ino next costume uzayikura muri look. Okay? Then the following are the arranged command. Okay, let's continue. Screen after inputting all the instruction. This is the screen after putting all instruction. For example, here we have the command when flag clicked forever. Next costume, wait 0.5 second, play sound, hip hop until done. Okay, those are the command that you will follow from. Remember that this area, when you click here, you are in the area of script area. And also here we have, for example, our stage. Rero ahangaha ni stage ni iki rero? Stage ni hahandi our sprite yacu iza performingira iki action yayo. Ego hano nuvuga ngo sprite twahisemo umukobwa. Okay, umukobwa wenda uri ahantu kuri stage urimo urabyina, hari amatara menshi. Nuvuga ngo iyi stage nawo ugira gute? Urayihita. Mushobora kuza hano kuri stage ukaba wayihindura, cyangwa se ukaza hano kuri sprite ukaba wahindura sprite, cyangwa se ukaza hano kuri new sprite ugakirika hano kuri new sprite ugachuzinga sprite nshyashya, wenda zikaba nyinshi cyangwa zingahe ebyiri. Wibuka neza ko sprite ni ya object yari yose ushobora kuba wakoresha kugira ngo ibashe guperforminga zino command kuba yagikora function ariko iyobowe n'izi command cyangwa se zino script bagize gute baduhaye. Then let's talk about understanding x and y coordinate. When we say x and y coordinate are respective of horizontal and vertical addressable point on the computer
displaying a screen. For example, a negative x value will move the sprite horizontally left. Ni ukuvuga ngo hano rero iyo tugeze ahangaha abarimu benshi wenda bamwe na bamwe hari igihe bahagera bikasa nkaho bibabaye nk'imbogamizi kubasha gusobanukirwa zino x and y coordinate, cyangwa se n'umunyeshuri yaba ari kwiga mwarimu ari kumusobanurira akumva ntabwo ari kubasha kumva neza zino x y coordinate. Ndagushishikariza uko wakomeza ukareba iyi video kugeza irangiye, kubera yuko iyi video rwose ikubiyemo byinshi kuri iri somo twajyaga tugira gute, twajyaga twibaza. Okay, ni ukuvuga ngo x and y coordinate ni ukuvuga ngo urabona yuko for example, reka tuze hano kuri ino picture, ni ukuvuga ngo ahangaha muri stage yacu, this is stage. Abantu niba muzi icyo bita Cartesian plane, ino stage yacu ifite the horizontal axis, the horizontal axis which is x, represented by x, and also vertical axis which is represented by y. And remember that iki gice cyo hejuru kuri y axis kiba kiri muri positive, mu gihe kino gice cyo hasi cyo kuri y axis kiba kiri muri negative, and kino gice cy'iburyo kuri x axis kiba kiri muri positive, mu gihe kino gice cy'ibumoso kuri x axis kiba kiri muri negative. Iyo rero iyo tuvuze ngo x and y coordinate bisobanuye iki? Reka tuhere kuri a negative x value will remove the sprite horizontally left. A negative x value will remove the sprite horizontally left. For example, when I click on dokuvuga ngo niba nkiritse kuri negative x coordinate ubwo nahanga my sprite will move to the left. Okay, yes. And also the coordinate number 2, a positive x value will remove the sprite horizontally right. Okay, we remove the sprite horizontally right. Noneho nkirika kuri negative a positive x izagenda horizontal right. Noneho when I click on negative y value, the sprite will remove vertically down, while on a positive y value we remove the sprite vertically up. Okay, for negative y we remove vertically down, for positive y we remove vertically up, cyangwa se izazamuka hejuru. Urugero, reka turebe kuri kino gishushanyo cyacu, cyangwa se kuri no diagram yacu. Ni ukuvuga ngo ahangaha a positive y, our sprite will remove vertically up, izazamuka hejuru. Then a negative down, our sprite will remove a negative y, the sprite will remove vertically down. Okay, ni ukuvuga ngo rero iyi ngiyi izi ni variables, cyangwa se ni nk'uburyo bwo kujya, kuko urabona muri iyo turi gukora animation, sprite yacu izagenda gukora movement, izakenera kugira gute, kumuvinga. Okay, kugenda. Yego, rero nitwe tuzayerekeza niba izaza. Urabona hari igihe ujya kubona ukabona akantu k'agatente kavuye ahangaha karaje kageze ahangaha, karazamutse, karamanutse, gasubiye inyuma, karabyinnye. Nuko ngo ziriya zose ni commande tuziha tugendeye kuri ziriya x and y coordinate. Urugero nk'ahangaha iyi sprite yacu iri, urabona ni muri a negative 17x and negative 381 y. Nuko ngo iri muri x, muri negative. Okay, muri negative ya for x and negative for y. Nuko ngo izamuvinga muri iki gice, muri no region. Do you understand?
Okay, let's continue. Creating an animation from story. Noneho dukiye gukenera kuba tumaze kurebera hamwe bimwe mu bice bigize Scratch cyangwa se bimwe mu bice bigize Scratch, uburyo dushobora kuba twashyiramo commands naho dushobora kuba twazikura. Noneho reka turebe creating animation from a story. When we say creating animation from a story, ni gute ushobora kuba wakora animation ukuri wenda muri story yawe runaka. Okay, step number 1 nuko ngo hari step ya mbere ugomba gukurikiza. Step number 1, create a storyline. Niba ugiye gukora animation, okay, niba ugiye gukora animation, ikintu cya mbere uzita kuri create storyline. Uzabanza ukore wandike story yawe ushaka kugira gute kuza kwanimatinga cyangwa se kuza gushyira mu buryo bw'amashusho. Niyo ngo rero iyo tuvuze animation is a process of giving human characteristics, is a process of giving a sprite human characteristics like talking, crying and so on, jumping and so on. Niyo ngo nko kuba wafata object ukayihereza bimwe mu bintu bishobora kuba byaba bimeze bimwe muri character cyangwa se bimwe mu bintu biranga umuntu, for example kuvuga, kugenda, gusimbuka, kurira, guseka, that's why ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ukaba wabiha object runaka wa creatinze, washushanyije cyangwa se wacuzinzemo mu bundi buryo. The first step to create animation is to have an idea. Nuko urazabanza ugira igitekerezo kugira ngo ubashe gukora animation yawe. It could be from a joke you have had or a story you recently read. Nuko ngo story yawe cyangwa se igitekerezo cyawe ugiye gukora animation ushobora kuba wenda ushobora guturuka wenda nko ku giparu cyangwa se kuri blog waba warumvise cyangwa se ku nkuru waba waragize gute warasoma. Step ya kabiri, create a sprite. The sprite are things or character shown in the animation. It is very easy and fun to create your own sprite. Nongo sprite rero ugomba gucreatinga sprite nko gukora ubwo sprite turaza kuyita mu kinyarwanda cyeruye ni nk'umukinnyi. Okay, ni nk'umukinnyi uzabasha ni nk'umukinnyi uzagira gute azagaragara muri iyo story yawe ugiye gukora mu buryo bw'amashusho. Urumva rero bizaba byoroshye kandi binasekeje kuba wanakora, binashimishije kuba wanakora iriya sprite ku iyo sprite yawe. Ushobora gushushanya rwose, gushushanya ikintu rwose ubona ko kitavugira ubuzima, noneho nyuma waza kugihereza animation yaza gutangira guperforminga story yawe, ukabona ni ibintu rwose binashimishije cyane. Step ya gatatu, create a script from the storyline sprite. To design a script for each sprite, we need to review our simple story. Nuko ngo step ya gatatu noneho uzajya ukora script ukurikije kuri sprite yawe. Niba wahisemo sprite imwe urayikorera script, ariko n'icyo ushobora gukoresha sprite nyinshi zitandukanye, sibyo? Noneho ubwo ni ukuvuga ngo ahangaha we need to review, uzajya bisaba yuko usubira kuri sprite ugiye gukorera, uzajya usaba ko usubira muri ya story yawe kugira ngo uhitemo script ugiye gukorera kuri sprite wenda runaka wawugize gute ugezeho. And also step number 4 is creating a simple scene. None umaze gucreatinga za script zawe, umaze kuzikora, no create a simple scene. To create a simple scene, we change the costume of the stage. Nongo ni simple scene nko kuvuga ngo aka script umaze gukorera uzajya ubanza uyiplayingaho gato kugira ngo urebe kuko niba bihura n'ibyo ugira gute wifuza. Then number 5, add the simple movement script to sprite. None wongeye sprite yawe waramaze kuri creatinga we script ibizajya ivuga cyangwa sikora, none uraza kugerageza n'ugende wongeramo movement. Za movement wibuka neza ko ugomba ku respectinga kuri x and y coordinate. Then step number 6, saving the project. To save your completed work, kugira ngo usavinge work yawe cyangwa se project yawe wakoze, uzakenera gukirika kuri file tab. Ya file tab nahoze mbereka, uzakenera gukirika kuri ya file tab and then click on save as. Give the project a title.
ni ukuvuga ngo nukirika kuri file uzahitamo save as, noneho weditinge project yawe uyihe title, ubundi kugira ngo ubashe kuba wagira gute wayisavinga. Step ya karindwi rero, step number 7, testing the project. Ni ukuvuga ngo iyo umaze gukora project yawe runaka urayiplayinga, ukayikina, ukareba neza ko ibyo wakoze byari byo. Testing the project, you can test animation by clicking the green start flag button. You will testing the project. Ni ukuvuga ngo you can test animation by clicking a green start flag button. Ni ukuvuga ngo iyo umaze gukora animation yawe nkuko namaze kubikubwira, uzakenera noneho kuba wakora test ugakirika kuri command ya mbere cyangwa se kuri flag button, green flag start button, urumva, kugira ngo ubashe no kureba niba ya project yawe wakoze koko yagenze nkuko wari wayiteguye. Wabona hari icyo uhindura ukagihindura, wabona icyo ukuramo ukagikuramo. Then Scratch with the mathematics, simple computing using Scratch. Ni ukuvuga ngo rero Scratch nayo ushobora no muri Scratch ushobora kuba wakoramo mathematics cyangwa se ugakina nka game cyangwa se umukino runaka ariko kubijyanye na mathematics in calculation. It is possible to use a Scratch to do some mathematical computation. In this section you will learn how to use a Scratch in how to use a Scratch in determining angles and shapes. Okay, ni ukuvuga ngo uziga uburyo ushobora kuba wakoresha, tuzareba hamwe uburyo ushobora kuba wakoresha Scratch ureba determining angles cyangwa se shapes, okay, determining areas and working out average by using mathematical Scratch with mathematics. Let's talk about determining angles and shape. For determining angles and shape, ni ukuvuga ngo tuzaba dufite Scratch yacu nk'ibisanzwe, hano tuzifashisha iriya command control clear, ubwo ni muri variables, okay, ubwo ni muri pen clear and pen down, and also repeat, move this number of steps and turn 19 degrees. This one is how you can determine the angles and shapes. Nkuko muri tutorial twabikoraga, no muri Scratch ushobora kuba wagira gute wabikora. And also when space key pressed in command ya mbere, clear pen down, repeat 4 times, move 100 steps, turn 90 degrees. Those are the commands that you will need to follow. And Scratch in calculation, we can add, subtract, multiply or divide numbers in Scratch. Also dushobora kuba twateranya, tugakuramo, tugakuba, tunakanagabanya imibare dukoresheje muri Scratch. Gute rero? Nukuvuga ngo izi ni command zacu tuzagenda tugira gute dukoresha. What is when flag clicked, they will be asked the question, what is the first number and wait. Nukuvuga ngo uzategereza, zabaza kino kibazo, what is the first number, tegereze, set first number, ushyiramo umubare wa mbere to answer, ask what is the second number and wait, ushyiremo second number to answer and say first plus second for 2 seconds, for example. Nukuvuga ngo izi ni command uzagenda utanga kugira ngo ubashe kuba wakora wagira gute wakora wenda task ushaka, bitewe niba ari calculation ushaka gukora, addition, subtraction, multiplication and division. And also when flag clicked, ask what is the first number. Those are the command that you will need to follow. Okay, without let's see how to determine the areas. The area, when flag clicked, set length, set width, ask what is the length of rectangle. This is the question asked. The length is this one. What is the width? The width is this one. And say join area, length times width, okay, length times width as an area of rectangle. And then
the following are command that we need to use, especially muri mathematical scratch with mathematics. Nuko ngo ino variables, ino command ya variables ni ingenzi cyane, iranakererwa cyane, turayikoresha cyane. Okay, nukuvuga ngo iyi ni sprite yacu. What is the length of rectangle? It is asking. Okay, our sprite is asking. Okay, tugeze ku kindi gice cya itoy. Ubundi itoy ni iki? Reka turebe itoy ni iki. Icyo wabasha kumenya mbere na mbere hanga nuko itoy is the one of popular programming language for children. Nkuko twabonye tatoa, tukabona scratch, ahabona dushite itoy. When you say itoy is a software environment that allows you to learn real programming. Nukuvuga ngo itoy ni software environment ikwemerera kuba wabasha kwiga real programming. Mundi programming ni nk'uburyo bwo gukora bwa coding, kuba wakora programming cyangwa se wakora animation wifashishije ziriya programming nka scratch, tatoa and itoy. Okay, and we use itoy to make our own games. We can use itoy to make our own games, multimedia presentation, computer art, animated storybook, computer simulation, and many other things. Nukuvuga ngo iyo dukoresha itoy ushobora kuba wakora game yawe, umwana ashobora kuba yakwikorera umukino ukoresha itoy, cyangwa se akaba yakwikorera multimedia presentation, ibijyanye na presentation ariko by'umwihariko kubigendanye na multimedia, computer art, ubugeni bwa muri computer, kuba yashushanya, animated storybook, kuba yakora udutabo tw'inkuru zishushanyije. Okay, computer simulation and many other things, n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Itoy screen is used. Itoy screen, it is called the world. Nuko ngo iyo ufunguye itoy screen yo muri itoy iyo twita the world cyangwa se the world yanditse mu buryo bw'isi. And everything you do from itoy will happen in this world. Nuko ngo buri kintu cyose uzakikorera muri itoy kiba muri in this world cyangwa se muri iyi si. Wenda mu magambo make. Okay, then let's continue. The itoy's opening screen display. Iyo ufunguye itoy screen yawe izaba igaragara mu buryo umeze like this. We have gallery of project, makeup project, tutorials and demos. Okay, nakuvuga ngo aha ni demo, uzareba uburyo ushobora kuba wakoresha ino itoy yawe. Aha ni no klikanga ni mu project wawe wakoze. Okay, muri itoy ahangaha noneho ni uburyo bwo kuba watangira make your own project. Click here, you can make your own project. Ushobora kuba watangira project yawe. Nuko ngo itoy rero nkuko twabonye scratch yifite ibice bitandukanye, itoy nayo hano igiye ifite ibice bitandukanye. Zino tools ziri hano hejuru nazo buri imwe igiye ifite akamaro kayo. Okay, let's start with the identification of element of itoy. Tugiye tureba noneho bimwe mu bice bigize itoy. Nuko ngo important features in itoy environment they include, imwe mu bintu by'ingenzi muri itoy hazamo navigator bar, hazamo icyo twita navigator bar, tukageramo surprise, tukageramo itoy book. Those are the main features of itoy. Reka dutangire kuri navigator bar. Ubundi navigator bar or there's a button will allows you to navigate across different itoy project. For now, note that. Dukuvuga ngo iyi niyo navigator bar. Navigator bar ni kino gice kirimo zino tools zigiye zitandukanye. Okay, kino zirimo tools zigiye zitandukanye tuzifasha muri itoy. This one is called the publish it. This tool is called the publish it. Bijya wakoze project yawe uzakenera kujya gute kuipublishinga. And find this tool, this ino tool ariyo iyi niyo bita publish it, iya hariyo iyi niyo bita find. Okay, the next one is this tool ariyo iyi ngiyi, it is quite.
cyangwa se kuba wafunga wenda niba porogaramu yawe ya itoyi mu gihe wenda wari wayifunguye. Ubwo biriya twari turi kureba bimwe mu duce tugize navigator bar. None reka turebe the surprise. It contains various tools used to manipulate itoyi program. Okay? The book in the drop down menu is very important. Icyo twita surprise. Ubona ko harimo tools nyinshi zigiye zikenerwa. Object catalog, auto script, player, trash text, sound recorder, rectangle, ellipse, star, book, holder, okay, lasso, ground patch, slider, polygon, flap, playfield, just nuko ngo izi ni tools zigiye zitandukanye dusanga muri surprise. Rero ahangaha muri surprise tuzibanza cyane kuri no book, kuko hano muri book ushobora no kuba wakwandika inkuru, agakuru kawe, animated story book, cyangwa se twa dutabo turimo inkuru zishushanyije rwose wowe ukazishushanyiriza ubwawe kagasohoka ari agatabo kameze neza. Nuko ngo here you have the tool. For example, this tool is called supply box. Iyi niyo supply box. Okay, let's talk about itoyi book. Itoyi book is one of the most useful objects in itoyi. You can use it to slideshow, class diaries, and albums, register observation, and even create your own animated book. The most interesting part in that you can intersect any kind of element object. Inside the box, for example, you can add text, drawing, and even animation. Kuvuga ngo muri itoyi book ibintu byinshi ushobora kuba wakorera muri itoyi book yawe. Hano turangiza tukubwira yuko urugero ushobora no kuba wakongera text cyangwa se ibishushanyo, cyangwa se yewe ibishushanyo cyangwa mu nkuru yawe wenda mu gatabo kawe, cyangwa ugakora inkuru igize gute ishushanyije. Tips for creating a new book. Hari utuntu ushobora kuba wagenderaho mu gihe waba ugiye gukreatinga gukora igitabo cyawe ukoresheje computer. Nongera kukwibutsa yuko ibi rwose bibiri ushobora kubikorera muri iriya computer no ya Excel laptop cyane kubera ko birimo zino program zirimo kandi mu buryo bworoshye. Rero wowe nka mwarimu ugomba gufasha umwana kuba yabasha kuba yakreatinga cyangwa se yakurikiza izi nyigisho zirimo ahangaha, kuko iyi ni summary y'iriya unit yose iri mu gitabo. Dukuvuga rero nka mwarimu ugomba iyi ni summary yagufasha kubanza gusobanukirwa n'uburyo wasobanurira umunyeshuri akaba yakumva neza icyo ino unit igamije ni cyangwa se nibiyikorerwamo. Nawe munyeshuri ushobora gusubiramo ukareba iyi video ikaba yagufasha kuba wakwiga cyangwa se wavumbura ubundi bumenyi bwisumbuye kubwo mwarimu yabagize gute yaguhaye. Okay, reka turebe rero the tips of creating a new book. Nuko ngo this fresh it is show us this, click here a book icon. You will click here on book icon. The first you will click here on surprise box. After clicking on surprise box, and you will get this navigator bar, and also you will click here for book icon. Drag the book icon over the word to create a new book. Nuko ngo uzafata ya book uzuyizana uyidragging uyizane uyiterekemo ahangaha muri word kugira ngo ubashe gucreatinga igitabo cyawe gishyashya. Then adding text to the book. No muri cya gitabo cyawe you can add a text to the book. You need to open the supply box again and look for the text. No uzazana muri supply box, uzurebe kuri text object. Yeah, this one is a supply. You will click here for supply, and also you will select the text object. Just drag the text over the book again. Wongera dragging text mu gitabo nanone. Okay, to start writing, just select the text and start typing. Wongera select kugira ngo utangire kwandika, uzongera selecting muri ya text utangira wandika. Now you may have noticed that the size of the text
is not right, or we wanted to change the font of the size of your text. Ushobora no kuba wakenera no kuba wahindura text wenda cyangwa se fonti y'ibyo y'inyandiko yawe uri kwandika. Nukuvuga ngo uzayikirikamo maze nurangiza ugiye gute ubihindure. Adding drawing to the book. None ushobora no kuba wakongeramo ibishushanyo mu gitabo cyawe. There are two ways of adding drawing to the books: drag it or drop over the book, or create a new drawing by clicking the point. Nukuvuga ngo ushobora kuba hari uburyo bwo kuba wakongeramo igishushanyo mu gitabo cyawe. Ushobora ku drag and drop it nko kugikura ahantu nk'uhita ugishyira ahandi, cyangwa se ushobora no kuba wanakwikorera igishushanyo cyawe ukiritse muri Paint, wenda wowe ukishushanyiriza mu gitabo cyawe wagize gute wa creatinze. Also here you can use this Paint and to create your own creation. This one is called the Paint icon. You will click on the Paint icon and you will get the following tools. This is what you call Paint Box Toolbar. This one is a Paint Box Toolbar. Thank you for watching these videos. Ndabashimire cyane. Wanyuzwe n'iri somo, ushobora gukora subscribe, like na share, cyangwa ikindi ukaba watwandikira muri comment niba hari icyo dushobora kuba twahinduraho cyangwa se twakongeramo cyabasha kujya gifasha urubyiruko rwacu, cyangwa se ryafasha abana bacu b'igihugu, abana bacu ejo hazaza h'igihugu cyacu, kuba byibuza nabo bazagira aho bigeza mu bijyanye n'ikoranabuhanga, cyane cyane mu burezi, bakagira uruhare rwose rukomeye mu kuzamura ireme ry'uburezi, by'umwihariko noneho mu gice cy'ikoranabuhanga cyane. Mwakoze rero, ndabashimiye cyane, ndabararikira gukomeza gukurikirana izindi video kuri YouTube channel yacu ya Dr. David. YouTube ya Dr. David tuzatunyuzaho inyigisho nyinshi zitandukanye, yaba iz'amasomo, ariko byinshi ni bya bindi ushobora kuba wakurikirana, iza nyigisho ushobora kuba wakurikira zikaba zaguhindurira ubuzima. Urakoze cyane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.